Já? Caramba. O tipo não iria video, um vixão arira. Just reka ngusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza aho uri hose ukurikirana ibiganiro bya The Dynamic Show. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe cyane. Reka nizere ko mumeze neza, reka nizere ko mushima Imana, natwe turi amahoro. Nkunda kukubwira ngo senga cyane kandi ukore cyane. Ibyo byonyine nibyo bishobora kukugira umugwiza tunga kuri iyi si. Nguha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Ja. Karam. Ukibona iriya video wumvisha warira. Ndizwa niki? Ndizwa nuko bagapipi ngo bagashyize hanze. Inyarugenge hahi. Shaya maji wahiye dore ko bavuga none. Dore hari ibindi bintu bihari. Nibyari bihari byese bihagara. Inyarugenge hagize hatya agasongero kagira gacya karatutumba kagira. Ariko ndabiyamye ndabihanije. None se jewe sindi umusatsi waka. Shaje njye ntago njye sinjya nizera kutarogesha. Iki se? Ibi bintu ni wenyine ubashije kubikora. Guhagarika ibintu byose ugapfundikira. Mbifundikira gute? Erega genda umushu. Umva rero abantu muri gutinda kuri iriya video. Iriya video nta ruhare nayigizemo. Ni yanjye pe ariko nta ruhare nayigizemo. Ni kwa kundi nyine inda dukorera onorayi. Hey. Uri kumva nakoreye onorayi. Wakoreye onorayi. Ukorera onorayi rero. Urumva uhurirayo n'abakiriya batandukanye. Abakiriya abibibwa abazima. Ni mbesire nibiki ariko ntari bi. Ukazima ibyishimo biba byabonetse. Singira ngo niyo watanze uburenganzira bwo gusorera video ra. No ese bite byawe? Ese ubundi mbabaze. Niko. Uwo turi kumwe kuri koro arihera. Umva rero ukundi ibintu bimeze. Dushire kriya kuri video. Nta gikuba cyacitse abamereza kugasonga bugari. Kaba. None ho numvise bavuze ngo birirwa bicaza abantu kugasonga bugari. Paka n'ubu muzakicaraho kugeza mupfuye cyangwa Yesu agarutse. Ahubwo murahari. Abashumu ponyonyo muzi. Noneho rero tusobanure kuri bino video. Nta n'ubusobanuro. Ariko abantu bakomeza ngo ni edit se. Ahubwo buretse gato. Video yanjye yo ndi mu buriri n'undi muntu ntayo muteze kubona. Kandi bavuze ngo barazifite. Bazikura he? Miriya yabonora yini. Uri kumva? Ikibazo sinjye. Ahubwo jyewe ndi umu victim. Uri kumva? Ubwo ikibazo ninde? Ikibazo ni umukiriya twari turi kuvugana ayishyira hanze. Kandi ngo yamaze guca. Uzi igihugu kirwana n'ikindi? Ridira hano umva gatoya wowe okimu. Haraho abantu baba batazi irirashe n'irirenga barebera izuba mu myenge y'inzu. Iriya video mwabonye yuko narindi kuri koro. Video koro. Ntimuzi umuntu twari turi kuvuga. Ahubwo banyiri kwishyira hanze. Nizere yuko n'uwo turi kuvugana ariho mumuzane kugira ngo impaka zicike. Ubu noneho nagenda nabaruhuka kuko byibura mumubonye nawe kuri video. Nawe ari kwicanga akaguru yakamanitse. Nahita muvuga ahubwo jihad arakora. Ikindi muzirikana yuko hari indwara y'ubushita. My friend ni ugukorera onorayini. Wakoreye onorayini? Ni onorayini. Ahubwo bagenzi banjye dukorera onorayini muri hehe? Naho video rero ngo wowe ngo wishyize hanze. Ntabwo nishyize hanze. Njye ntabwo nakwishyira hanze. Ahubwo n'umuntu twe turi kuvugana wayishyize hanze yaberetse yera. Yaretse baretse gupfuka hariya we ari ngo murebe ukuntu hahi. Ake ntago wabara gafashe se nawe ngo dutemo. Indege we jade. Umwanya se nawe ubona. Twirire sho. Umwanya nawe ubona. Ariko ibaze yomba ndi ari mu buriri ari nka video yafashwe gutya umwe ariho undi hasi hejuru gutya. Use nari kubakira. Baducange nabonye bahisha aho we yarari. Ni mu mugaragaza. Ese ko muri gutinya ko ni mu mugaragaza n'impaka zishire. Ubu noneho byibura ndabaruhutse. Muzajya munde bamumenye ko mu ipanaro harimo akantu. Uko mwajyaga muvuga ngo ntakari. Bavuga ko katarimo. Noneho bakabo. Agiye wowe noneho. Ikindi ndi mu cyumba cyanjye n'undi ari muke nawe uri mu cyawe na telefone yanjye dukora ibyo dushaka ariko uriya we nyiri ukubishyira hanze ahubwo ushakana na murega ariko nanone mubuze onorayini se nakorana nande nibeshye nka na murega najya nkorana nande onorayi kandi ko ari umukiriya utwika onorayini ra kwahatwika bebi wayishyize hanze utwika onorayini arabigukorera
Ariko anyways njewe nta bintu byadanje abantu muri ku mapori cyo ni cyambere sinapfushije nta byago nagize ndi mu mihanda pakarasa pakamarasa nshize ubwirongo muragira ngo sinzaba pombora mureke kwitwikira video muri video idafite ikintu kirimo akureka twakire Joshua reka tureke kujya mu magambo menshi hano tuhafite umushyitsi Igo pe tujye kuganda n'umuntu witwa Joshua. Yego aratangira atwibwira cyangwa sibwira abantu bamubonye bwa mbere hanyuma urafatiye mikoro. Uganda na Jihadi ngewe mbe nkwa gafanta mo gake gakeya ariko ndaba mbari hafi. Unkwa gafata gake gake ese yange muyishyize. Iyi ruhande rwawe se. Iyi ni ya Joshua. Eh. Iyangire. Irene yayinweye. Inde? Irene. Irene yinywera mitsingi. Ubeshera umunyarwanda. Buretse ngafate baguhe oya ntakati ye ngaho di kurangi meza kanjaho ariko dukore na cheers di cheers kuga pipi araryoshe akagafana anyway Joshua yego urakwakiriye nanje ndabakiriye iwanyu Eh abashitsi ba muri iyi minsi niko babaye. Eh umushitsi asigaye agera ngo karibuni ngo star. Akabivuga byose. Cyane rwose. Eh waturuka mu cyumba tikari. Ugeze muri ageze muri star. Star. Okay nange kamyite star. Yego yego. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza yawe. Ni meza cyane. Ni meza cyane. Ndashima Allah. Amen. Bites. Sawa Josh. Hari kintu nabonye ntari niteze. Ikize. Nari niteze video Ewan. Uri hasi hejuru. Uti? Giragurutse niryamiye telefone birasonye. Bambonye video. Ariko hari hari mararu. Era video hari habaye hikitwa ngo intego. Yari integuza yego habaye integuza. Cyane yuko ari nabone nabonye mu minsi yashize aho mwahoze. Aho mwahoze hari uwo ari wabivuza wiko ko hagiye guturika bombe y'ifirimbi byari byavuzweho sinzi nimba mwabibonye so twongera tujya gutya tubona itangazo rivuga riti ndagiye ako na ahubwo I'm big fish ya yeah, big fish kabisa yes kubona ajye kwambona umuntu arasezeye ati Abi wacu baragukoreye ariko ngiye birananiye kugukorera Aho wiyamuye yakorera igihugu byari gupfa simbizi icyo kibazo niwe wagisubiza ntangari ngiyewe Ngaho mwambwira ikintu byagenze kugira ngo ikintu rero andetsirinde bari kuvuga ngiye ndabiyamye murebe hariho gahunda yazamuka manura ndasiramuye mwabashenzwe nago nshobora kwibaza ikintu nkora campaign y'abantu ngo bisiramuze nkabari gitise ndasiramuye ahubwo hariho gahunda yazamuka mana pandateremuka mwaretse kwa ndi video nzabakorereje ubundi mukayibona buriya ni horana n'umukiriya nawe kwaza ikira hata kubundi gukorera honorayi ubwo gahunda ni online ariko mbabaze iriya video niyo mwari mwarishejwe je ku giti cyanje video nabonye ntangaro nayo niteze wari witeze iyi nari niteze kuko byagiye bigaragara yuko ngo bafite ama video uri ndakoresha ikinyarwanda ntemera ku giti cyanjye kuko ntago gikwiye na leta ntago cyemera uri kumwe n'umuntu muri gutingana kuri icyo kinyarwanda ntago nkemera iyo jambo ni nyandagaza ubundi iyo ntayo babona so rero natunguwe no kubona uri wenyine nta muntu muri gutingana mita nibaza se umuntu ibintu yatubwiye byari byo koko cyangwa Nawe ibyo byavugaga nta byaraza. Ahubwo se uwo twari turi kumwe muramuzi. Iriya video ariko mwashyizeho mukamureba. Mukareba ukuntu haye. Patrika ni mureke kumuhisha ni mumushyire. Bamuduhereze tumurebe. Eh ni nako zababwira noneho byinshi. Ya, ikindi kintu maze kubonera video nibajije icyatumye. Icyatumye ra video isohoka ko umuntu wavugaga ko wayisohoye yavugaga yuko ngo we agamije kubaka u Rwanda. Ya video nayo na wikimo kubaka yubaka bande isobanuye iki ise igamije nabonye igamije gusenya no guharabika cyane ko yavuze ko abandi
bavuze ko bazafunga hano ngo murahabikara babwira abantu babo ngo banescribe kwe na musi n'uyu numwe twigeze dukora ibiganiro biharabika n'ama video ubwe yafataga abana b'abakobwa ari nacyo kintu avuga ngo tumuziza dukora advocacy ku bana b'abakobwa afata ama video n'ubu turacyafite kandi twebwe tukanga no kuba twashyira hanze ariko shaburetse rusibi yaho ruzanyu ndacurika ikibuga reka umva mwabakobwa mwa murajya heko so mu yandi magambo njye icyo na video narinegereje bombe narinegereje siyo nabonye narinegereje yuko uraza kuri hasi hejuru mbona ari ibyo cyara cyandende wahiye cyane bakuri hejuru cyangwa se oya iya bona urahini niyo mugomba kuzajya mubona so ikindi mu byukuri twinjiye mu mwuga w'itangaza makuru anyway nange ndabikora nubwo ntabikora mu buryo bugaragara byako kanya harundi buryo mbikora mu itangazamakuru mu mugabo itangazamakuru video nka ziriya nta ziri prohibited icyambere harimo gutesha gaciro umubiri w'umuntu gushyira hanze mu yandi magambo kwerekana ubusa bw'umuntu ku karubanda ni icyaha gihanwa n'amategeko none se urabona hahanwa nde hahanwa uwa mbere wa recordings uko biragaragara ko ari screen record nemu kose ndamutse mureze shaha gahanwa uwa kabiri ushobora guhanwa n'uwa yishyize online nayikora gute ahubwo uwo wa kabiri erega online kuba wakora online nawe bitandukanye nuko wabikorera mu cyumba okay kwa iko ushobora kubikorera mu cyumba kaka video gagashyiraho so n'uwa bikoreye online agafata ya video umuntu atabizi naho batandukanye bose ni bamwe byose byaha n'ibindi simba kubyumva niba wagiye niba waje tukaje gukora ibyacu ahisha kamera nka gu kamera utabizi cyangwa se niwe wabona bizi ni icyaha nanjye wabikoreye online kuri Skype cyangwa nabonye ushobora kubukoresha na application zirenze ziriya n'ubwa mbere nyibonye ku isi y'u Rwanda iri application ariko wayibonye nabonye nikora bikora neguriya bikora ku giti so n'uwayifashe utabizi wowe akagaragaza akarecording utabimenye uburenganzira cyangwa se uwa mwese muri bamwe njyewe nta burenganzira namuhaye ndavuga uwa recording njyewe narenganya ahubwo RIP igomba kundenga ndavuga uwa recording muri mu cyumba n'uwa recording muri nari ngize ngo ni njyewe ntabwo reka mbabwire njyewe kareka so rero abo bombi bakoze amakosa atabo ntabwo nubwo ni kosa ni icyaha okay abo bombi uko ari babiri habo wayishyize hanze n'uwa recording n'abandi nabonye kuri X bazi uploadings bazi herekanyije nabo bafite icyaha gikomeye cyane ego ahubwo nizo mperaho nimwemeraho bo kuri X ariko se ubundi ripu ntiba kuri Twitter ibahereho bakuri Twitter ibaherewe gato uhakana ubugore aragarama njyewe ntahantu muriye nabyo ntabyo narikodinze uwabiri kodinze mu mufate uretse yuko nanone aho kugira ngo bafate uriya warikodinze bafata abishyize hanze kora none warikodinze ega bose ni bamwe bose bimuhera uburenganzira bwo kukuri kodinze habura umukiriya nose bimuhaye uburenganzira okay uya ushobora kuri umukiriya ariko nta burenganzira bamuhaye bwo kugushyira hanze yeah so rero mu buryo reka aho ngaho tubeho seriye abo bombi bafite uko bagomba kubibazwa ariko rero n'impamvu yo kujya kubarega bigaragaje ariko ndashaka kumenya ahubwo nabonye ubunararibonye bwo gusharinga amavideo y'abambaye ubusa babufite none se si byose byo bakora uriya ngo niyago umukobwa wese baryamanye muri uyu mujyi wa Kigali ara recording ga videos kadutahaho nuko ni azitanze yabitanze nk'umuntu uri professional nuko uvuga oya byarabize nize cyokora wabantu ntiyahisha iby'abandi n'ibyo atabishye n'ibyo abishyira hanze rwose ntimumurenganye yago rwose niza zishyira hanze ariko niko yemwe bako videos zanyu ndazifite oya sinzi ifite araho nazibona video zanyu haraho nazibonye ariko bite byawe uki siwe se wazisharinze ndazifite video zanyu noneho muri mu makaro ndazifite ahubwo ikosa ntakora nuko uzisharinga iryo ni ikosa rikomeye cyane iryo ntakora kuko ntabwo nabagukiye yago ni icyaha ntakora nuko uzisharinga ariko zifitewe ndazifite ariko reka ngo bazikibazo ariko abantu bose bagiye bazifite bamwe na bamwe zijyanye n'uzifite hano mu Rwanda
ndazifite ariko ikoza nashobora gukora n'ukuzishyira hanze ndajya ngo ngira ikibazo mbaza n'abadukurikiye ariko kuzivugaho nzazivugaho isereri bica iriya video irasa nk'ari ukwihimura kugira ngo asubize wasohoye ya video asa nk'uri gucoma umurumogi nabyo nzi oya jewe reka nkubwire ntago ariko muzi umuntu twa turi kumwe kuri koro ikintu nshaka kugira ngo mbihuze kiriya bakita zoom ikintu nshaka kugira ngo twibaze n'abantu badukurikiye n'abandi muri comment ari wasohoye iriya video harimo umuntu utumagura ibintu ntazi n'uwasohoye video y'undi muntu wambaye ubusa ninde wasebye hasebye wa kabyoroshye none se wasebye ninde hasebye waserutse hasebye uwashyize video z'ubwambure ko ngewe nantu muriye nabyo nyine kaze mbiguse kabyoroshye ubu ngubu ngewe nsohoye video yawe uri gutumura ndi kunywa urumogi ntabwo nzi urumva none wowe usohoye iyanjye nambaye ubusa ninde uciriritse uciriritse n'uwasohoye iwambaye ubusa ubwo ninge waba uciriritse kuko n'abanashyize video yawe hanze wambaye ubusa urumva message nshaka none se ubundi ya gossip wako ariti ntaciriritse araciriritse cyane I'm big fish umva mwandike musa ara big fish muri none ukongera kuyisohora ukayiduhunga igihugu ariko ndashaka kumenya baratse gato ikintu cyo guhunga igihugu mbabari rusomere kariya kantu nimbuga afite mana y'i Rwanda ubundi mumbwire guhunga igihugu cyakugize gute wakiburanye iki igihugu wakiburanye iki wakirumbo birasa nkaho yavuze ariko ubugewe ntabwo ndi gutukana akusubire ntabwo mumenyere giye ko ntukana ya muri ihangana none se si ikirumbo ni umwana w'ikirara ikindi n'umuntu wahunze se avugano yahugiye mwampa bariye mukasomera iriya baruwa ifunguye ni kuri ex ya Gopon Dat wo turamuvuga kuko ni wowe wabyishyiriye hanze yes yagize ati ibaruwa ngufi ifunguye Rwanda nkunda nkunze ntakwanga ahubwo mpunze agatsiko k'abashatse kunyica mu myaka ine ishize nkataka ariko nta wanyumvise n'umwe umutima wanjye urababaye cyane ariko numpamagara nzitaba kuko data yaragukoreye mama arakubyarira ahita ashyiraho idarapo rya Uganda ati welcome me please hano ndifuza ko dusosengura iyi message yes iyi ubu butumwa Rwanda nkunda nkunze ntakwanga uyu none se ubwo waba ukunda igihugu ukagihunga ntacyo kigutwaye ahubwo mpunze agatsiko k'abashatse kunyica ku myaka ine ishize hano mfite ikibazo aka gatsiko yareka ripotinze inzego agasanga kumutabara mu Rwanda nta dutsiko twemewe nta n'umutwe w'iterabwoba wemewe aka gatsiko reka tuvuge ko kaba gahari kabonetse kugira ngo kabashe kurwanywa reka twemere ko yakaremye wenda cyangwa ariko aragafite kari agatsiko k'aba big energy karahari ko karahari ibyo gahatse muzabibona noneho nimba umuntu yabuze ubutabera igihugu cyacu ko gitanga ubutabera nimba yarareze yabuze cano direct bagahita bayimuha ako gatsiko ko kuki ataka ripotinze nimba gahari ngo afashe n'igihugu mu kurwanya ako gatsiko ngo ako gatsiko akaripotinge kamufashe nako leta imufashe none se ubu tuvuge ubu yabwo yagize ikibazo ku buryo ataregera ubutabera ngo bumufashe ko yabuze cano bakayimuha bakabikurikirana kuki yabonye ako gatsiko ntakaripotinge agatsiko se ni bande kuko aremeza yuko aremeza ko yatabaje akabura n'umwe umutaba sibyo nkataka nta wanyumvise n'umwe watakiye kuri YouTube niho watakira yatakiye urwego rwanga kumufasha izi saha natwe turi abanyabyaha ariko iyo tugize ikibazo tugana urwego ngo ariko numpamagara nzitaba mana we
mana sinzi keretse nimba ari byo iryo tabi muba munwa noneho ukanarinywana ukarinywa nabi nturinwe nk'abandi ubu koko urwanda ruzicara ruhamagare yawe ruzamuhamagara nkande sahubwo ruzamuhamagara nyine ruzamuhamagara nkande ko nta wamwirukanye nta muntu wamwirukanye agiye kuba nka wa mwana wikira ahubwo namara kwitekerezaho azagaruke iwabo kwase mu gihugu cyamubyaye asaba imbabazi nago ndi kumushyishama ariko impamvu ino nashaka ko tuyigarukaho hari amagambo abantu benshi dushaka bakoresha imbuga nk'umwanyambaga biyita ko ari abastari cyangwa se biyita ko bazwi cyane bakoresha arimo ubujiji bwinshi kugira ngo bapaying attention banako basabe basiking attention mu bantu ariko nyamara bishyirishamo ubwa mbere uravuze ngo ubwa mbere uravuze ngo u Rwanda ndagukunze ariko urongera garutse ngo abantu bashatse kunyica so rero none se yago je ibintu nago byumvikana ja nago none se urabyumva ndumva ari ukuyahuza amagambo no kugira ngo taking attention y'abantu ariko bitakiri biga asa nk'umuntu nawe ubwe yariyanze ko ariko ntabwo afite uruvugiro kuko bitewe n'amakosa menshi afite icyambere hari inkuru hanze zigaragaza abana yabyaye impamvu z'abana nuko ari n'abandi nagiye numva bagiye bavuga yuko bamwe zavuyemo bamwe abandi urabizi ko ndeba gutyo hari abo yabyaye yihakanye akanga no kugaragaza yuko ababereye ababyeyi adiyene akazanga abataye aho ngaho abo bana bazaba abandi nab'igihugu nab'igihugu ariko igihugu still gikeneye umwana akenera papa still afite amakosa amaze gukora yose n'ibiki n'ibiki hari ikibazo cya dabiju nicyo nandimo kuvuga ikibazo cya dabiju ukeneye ubutabera uyu munsi cyane aragitera iyo ngo aragisize aragiye yanabivuze kuri space oya nibyo uriya narababwiye nti umuntu yiruka nta kimwirukanze iyo uguma hamwe ugahangana n'ibibazo byakube byakubanye urusobe ese ubundi koko yagiye amakuru mfite nuko yari aho ari kugurisha ibirushe n'amakanya n'amafurusheti harya amafurusheti ni amakanya niyo mafurusheti n'amatasi aba yahongotse n'atarahongotse yaragurishaga ahubwo abantu bakavuga bati agiye guhindura ibyombo cyangwa ibikoresho byo mu nzu yari ari ntugaruke uzagura bushyashya rero njyewe kuri njyewe yago rwose ntabwo tuziranye ntabwo nyine no kumenyana nawe no kumenyana nawe ariko wakagombye guhangana kigabo kuko niwe wizanye kuri ino mihanda niwe wizanye nakume hamwe imihanda itwote ntawakuzanye ibyo witwa kuri umunyamakuru reka tubikubahire oya ntagara umunyamakuru kuko nta n'ikarita afite yo muri RMC uretse n'ibyo nigeze akora nta bintu by'itangazamakuru kugeza akora yago higo oya yari umunyamakuru se kuri ten kuri ten iyi iyi topiki ndashaka ko tuzayiganira atari uyu munsi wo kwivanga n'uyu munsi nibyo uyu munsi umunyamakuru ni umuntu utari inkuru akayisesengura hanyuma akayitangaza yego sibyo mu gusesengura inkuru nta nkuru z'igice zijya zibaho uruhande rumwe apana nk'ibi byawe sibyo ibi nkora hano ureba ibyo wabonye mu muhanda oya jyewe ukabitekerezaho ukabiza ariko umunyamakuru ntufata ntugire igitekerezo cy'inkuru yamara kugira igitekerezo cy'inkuru akagenda akayicukumbura ntagize akayitangaza ariko bino biganiro tubona byo kuri YouTube it's a show ikiganiro cyo cyitwa Yago TV show ntango ari igitangazamakuru cyitwa Yago TV show n'abandi mubona bakora nka biriya ntabwo ari ibitangazamakuru ni ibiganiro biri dushobora kubijyana na bino biganiro byo muri bya
ja Ellen sinze uzi kiganiro cha Ellen the Generous n'ibiganiro biri reality okay umuntu azakicara hanga akavuga kwicara ukavuga uko nababaye byo ntanga ari amakuru uko umugore yankubise icupa mu mutwe ibyo ntanga ari amakuru it's a reality show ivuga ibintu kandi nibyo yago yakoraga yahamagaraga mu stari bakaganira ku bintu byabo biraho ngaho uyu baba stari bari baramuhunze yarasigaye yikandi gusa subira ntanga ari itangaza makuru itangaza makuru ntanga ari kuri arikorwa sibyo itangazamakuru niyo byaba ari ryo byaba ari ryimyidagaduro rifite uko rikorwamo rifite uko batangamo amakuru rifitemo nta munyamakuru ukora inkuru reka bivuge mu cyongereza neza there is no journalist who make news no sibyo he produces news nta munyamakuru uba inkuru rika ashaka amakuru okay kandi bisobanure nk'ubu ngubu nago naza ngo nkore inkuru ndamutse nkoze inkuru ngo Joshua ngo natambutse ngo imodoka irangonze yego cyo giye nkoze inkuru yego ariko wowe ukavuga ati Joshua yakoze impanuka ahangana byari binimbwe byagenze gutya bigenda gutya birangira gutya tuganira nabigenda gutya you are giving out inkuru ariko nuza nkikoraho inkuru nkavuga ngo baranyanga bagize gutya bigenda gutya bwo gutanga ubuhamya you are giving out the reality yawe yakubaye ibyo rero bitandukanye no gutanga amakuru. Okay mashaka kwicara akambaza buri kintu cyose kuri topic runaka nkayiganiraho. Ntango mba ndimo gukora amakuru. So uburi gutanga ikiganiro gisanzwe by'ubuzima busanzwe. Sibyo. Ushaka kumbuka ukambaza ko wagiye Uganda byari bimeze gute waciye he? Byagenze gutya agenda gutya. Cyangwa se ukambaza se ubyumva gute? Ntanze ibitekerezo byanjye. Ariko ntango nanze amakuru. So tuzabikora wundi butangwa usanurira amakuru nibiganiro bisanzwe biro tubona byo kuri YouTube this is a shows it's a TV shows sibyo urujya nshaka kugwereza by'abantu bashobora ko batanga amakuru mu Rwanda yego reba nka pundite akora inkuru akayi processinga akesha ubusanga afite impande zombi yego ubundi inkuru igirwa n'ibintu bitanga igirwa na ku ninde uvuga mu mwandiko what niki cyabaye sibyo when byabaye ryari why kuki byabaye and how byagenze gute na where nabivuze aho byabereye sibyo ubwo ni 5 W's abize itangaza makuru ni 5 W's and H so niba utanze inkuru itagaragaza icyabaye ukavuga n'abavuga mu mwandiko biga ukaza ukivugira ibyawe gusa ukaza ugapanga ngo mureke tuvuge kuri kino kintu tuvuge ukuntu ngo jihad ari umugome ibyo ngibyo ntabwo urimo gukora amakuru ahubwo urimo kuvuga ibiri mu mutwe wawe n'ibitekerezo byawe so kuri njyewe yago akari umustari ariko ntabwo yigeze nta makuru ukora yago nta makuru akora sibyo ibyo tubisimbuke wenda igihe kizajya tubisobanure neza atari kuri case hanyuma ikintu kijyanye rero n'agatsiko hari ahantu ntabyumvise neza mu Rwanda nta gatsiko cyangwa se umutwe wemewe mu Rwanda we utekereza gute ku buryo umuntu we ashobora kuba yawubonye yarangiza ntanatanga amakuru ashingiye kubimenyetso ubicabena ubundi iyo ubonye abantu biremyemo udutsiko ni nabyo leta muri no misi maze imisi irwanya by'amasengero yego uko amasengero amesha ajya avamo udutsiko bamwe bakita abagorozi ibyo leta irwanya so kuba rero wabona ko hari abantu bafite agatsiko runaka bagamije kuko agatsiko kaba gafite icyo kagamije yego sibyo ko kugira nabi wenda kubujura iyo utakagaragaje nawe ufatwa nk'umufatanya cyane buriya nk'iyo bafasha abajura barenga batanu kaba ari agatsiko niyo baba ari babiri okay sibyo ni ukuvuga ngo njyewe na jihad na kanaka dufite gahunda yo kugambira ikintu agatsiko ni ijambo rigaragaza abantu runaka bagambira ikintu yego kibi sibyo rero iyo ubabonye ntubatangaze baba bahishiriye amakuru sibyo nawe n'umufatanya cyaha kuko yaragatanga yigeze akavuga se yigeze akajya ku reporting nta kwigeze avuga
none se ubu hano biraza gutanga isura imeze gute kuko mu Rwanda hari udutsiko tw'abantu bica abantu kandi u Rwanda rudafite ubushobozi bwo kubarwanya dakotinga ibyo yavuze muri leta yiwe nagari byo nivugi nsobanuye ibyo yanditsemo hariya yavuze yuko mu Rwanda hari mu Rwanda batabasha batabasha guhangana n'udutsiko nayo mpamvu nahunze ese ubundi yahungiye muri harya se UNICEF umwana yari rutsarenge wabo eh ba bantu bakiri mu nzi UNICEF UNICEF yamwakiriye ikindi iyi mvugo yakoresheje yibigarasha ikunda gukoresha twahunze Rwanda habaye udutsiko twabagize banabi that's what niyo tweet biri muri tweet yo iyi mvugo ubunda kenshi ikunda gukoreshwa nibigarisha no tukunda kwita ibigarisha sibyo so rero niba ratubonye nta butangaze nawe ni umufatanya cyawe rero ubwo yarafatanye kare agatsiko ni yakavuga yaragahishiriye none se uribaza ibibazo biri muri social media ni ryari muzumva yuko bigomba kuvugwa ariko ntihabemo kumva yuko hagomba kuremwa udutsiko hari impamvu ibyo bibazo biza muri social media sibyo nk'urugero nk'ikibazo wenda cya dabije ni wavuzwe cyane yego impamvu cyose kiwe cyagiye ari nacyo twavuze ari ibi byaherewe ibi byose kumva biriya bintu ndetse n'amavideo yagiye acicikana turavuga tuti no kamema anaterwa ubwoba prito hari impamvu nende bagusobanura ko hari impamvu ibi bintu byaje muri social media yego icyambere umuntu azana ishu kuri social media kuko byagoranye kuba icyo kibazo cyakemuka sibyo Jazz bikunze dabiju ntanga ariwe wari wishimiye kwita hanze cyane ntabwo wa mukobwa wundi yitwa bivugwa ko yatenda Zekibi ntabwo yagiye gufata decision ngo ajye muri social media kuko ibyo atabanje kugerageza nta muntu wishimira kujya hanze mana nta muntu byishimira amplis umuntu wakundanye n'undi kujya kwishyira hanze ngo kanaka afite amashusho yanjye n'amashusho akajyanze nuko byanze bikunze icyo cyose niba cyagiye muri social media nuko bakeneye ubufasha bw'abafasha so kugira ngo bino bibazo bya social media bifatwe biri serious nuko dukeneye yuko ababishinzwe inzego zibishinzwe zikuriye kujya zifata buri kintu cyose kije muri social media as serious sibyo niba kikerense bakahita bagifatirana bigishyushye niba hagaragaye ikibazo cya dabiju inzego zita zikiri ku cyane hakiri kare uko nibyo bigenda bikabyimba hakavamo ibyaha nk'ibi ngibi byo kugaragaza ubwambere bw'abantu mu ruhame so ngiye kugira ngo ibibazo ku giti cyanjye n'ibitekerezo byanjye ariko ni nako byakagombye kugenda yego ni nabyo perezida jundi yavuze abwira abayobozi go on social media mukemure biriya bibazo mubikemure bitaratutumba ngo bibyare ikindi kintu kibi so rero kugira ngo bino bibazo bya social media bijye bikemuka hakiri kare kandi bitaneze bigera kure ese ubundi kuki bigera kure bitabuje yuko ari n'abantu bafata ibibazo byabo bakahita biruhukira kuri social media nabo barahari ariko nk'ibibazo nk'amakesi zaremereye byakagombye yuko bijya hanze ababishinzwe bakabyihutisha ibibazo bikarangira bikava muri social media bitinze bigera ahangaha bitanize bijya mu itangazamakuru abantu batiriwe bajya kubisakuza hari urutonde rwasohotse rw'abantu bafitanye ibibazo niwe warwisohoye niwe warusohoye kandi noneho wareba n'impande ku bantu runaka wenda muri bamwe yagiye ameshoninga ugasanga nta bibazo bafitanye cyangwa ugasanga hari ibintu bagiye batumvikanaho bigakurura kuvuga ngo ni kwiriza kugira ngo abantu babone yuko wagowe ufite ibibazo donc kurusha abandi kuki abantu bumva ko abantu bafitanye ibibazo bumva yuko bombi batagira uruhare muri ibyo bibazo byabo cyangwa umuntu umwe akaba yaba nyirabayazana w'ibyo bibazo kuko nimba twicara muri social media tukaba twaravuze ngo no uyu muntu akeneye ubutabera dabije nimba yatanze ikirego kigatangwa mu kwezi kwa gatandatu igitanzwe nyuma kigahita cyakirwa aho ngaho
ubivuga hiki first of all nera kucyoza umbajije arano bavuze ngo waganira na ugasanga badafitanye icyo kibazo kugiti cyo niba abona ko afitanye ikibazo nundi ntago ushobora kumenya ngo kanaka dufitanye ikibazo ushobora kubaza ngo kanaka bitanye ikibazo nkubwira ati oya ntago dufitanye ariko nyamara gihari muri societe yacu muri societe yacu niko duteye niko abanyarwanda tumeze muri societe yacu turi abantu badakunda gutsindwa niyo twaba dufite amakosa bw'ubwacu kwifitemo ku kantu k'ubuturage ntabwo ari ubusirimu urumva ngo kumva yuko ugomba kugaragaza ukuri kwanjye niyo kwaba atari byo ugomba kugaragaza harimo kutaca bugufi ngo umuntu yemere icyaha ayamanike si byo so rero ibi bibazo byo kuta by'abantu baba bafitanye ibibazo ibibazo byaguhefitanye n'abantu ni ibibazo byoroshye cyane ni ibibazo byoroshye cyane cyane pe bikeneye kwicara bakaganira bikarangira ariko kubera ya kwa gufunga umutwe kubera kwa kudasirimuka bakumva yuko guhangana ari byo bizatuma umuntu amenya ukuri kundi umunyarwanda yarihoreye aravuga ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe ariko siko buri ariko nanga ariko bijyaho kombye kugenda hapi niba mfitanye ikibazo n'umuntu kuko nubundi hari inzoga zitwa z'abagabo Zogaza bagabo ni cyagiye mwicana niba mufitanye ikibazo mwicana mukagikemura gukemura ibibazo nicyo kintu cy'ambere hagati yanyu n'uyu munsi niyo mugiye kuregana mu nkiko barabanza bakabunga sibyo niyo dudafitanye ikibazo cy'amafaranga sibyo wanyambuye niba dudafitanye ikibazo wenda cy'umuryango wanjye urimo gusenya kuki tutakwicara ngo tuganire tubikemure ibibazo byayago n'aba bantu akenshi abo nagiye numva bagenda bavuga ko we yanze kwicara ngo baganire babikemure so rero igikwiriye nuko niyo njyanye ikibazo nawe nkaba giteye polemike mu bantu twicare tugikemure gikemuke cyangwa se uceceke birangire kuko cyane niba mvuze ngo jihadi uri bya bindi bajya bakwita ntacyo fu bivuze ntabwo bivuze ngende iryo jambo ntabwo ndakurikoresha kubwiye ko ari ivugo nyandagazi reka be clearing hano ijambo ubutinganyi wakanaka ni umutinganyi ni ijambo nyandagazi kubera yuko na leta ivuga aba bana barya baryamana bahuje ibitsina ejo ndari itangazo ryasohotse rya RBC kuri ibi bintu by'ubushita bw'inyende haraho banditse ngo abantu barya babana bahuje ibitsina ishobora kwanduriramo ntabwo yavuze abatinganyi sibyo so iyo mvugo n'abantu bagenda babyandika umenye yuko murimo gukora amakosa sibyo so byagakwira yuko nimba njyanye ikibazo n'umuntu twicara tukagikemura bikarangira nta mpamvu yo kurwanira kuri social media icya mbere mufite abantu urimo guspoilinga hari abantu urimo kwangiza hari umwana ushaka kumera nka yago azabona yuko gutera amagambo arwana intambara zaturwane kandi ibibazo bigaragara ko ari wowe kibazo dukwiye kwicara tukabikemura bikarangira cyangwa se wabona bizakugeza ubundi ubonye ikintu kizakugeza kure uraceceka ukakihorera buriya Brian naramukunze naracecetse uburyo ni ukubera ubukristo ariko mu cyongereza hari proverb ivuga ngo silent is the best weapon ariko iyo ubona ikintu gishobora kuzakwangiza urakireka nk'ubu uyu munsi njyewe ndavuga ko yangiritse ok yasohoye video ariko niwe wangiritse ngendemo kubona nk'umuntu uri chip ni gute umuntu ashobora gukora icyaha nka kiriya cyo gusora amashusho y'umuntu uzi ko nirimo kureba video y'umuntu wambaye ubusa wihisha agatelefone gutya ubu waba urimo kureba za video y'abantu wambaye ubusa ukareka kutakayirebana cyangwa wakwihisha ugishukure uri umuntu muzima nayireba ku giti cyanjye hanyuma we noneho yayitweretse so that is cheap mind so ikangengere advice mbwira abantu bo kuri social media niba ikibazo gisohotse bigaragara ko ari wowe kibazo cyangwa se barimo kukubraminga nkawe sibyo reka gupurayinga victim cyane banza umakinga shuwa ese kino kibazo kuko banjije gutera inda uyu muntu ese nibyo ese niba ari byo what can I do ndakora iki se cya mbere ni ukujya kubasubiza cyangwa nanjye ndabanza nicare ntekereze ngiye gukora iki n'iki ndabigenza gukina ubanze bitekerezeho
uko kugenda gusubiza kuri social media ntabwo ari igisubizo ahubwo biyishora kurangira ari uciriritse so mbere yuko kujya kuvuga mbere yo kujya banza utekereze kabi none se kuki wumva ko umuntu ashobora kukuvuga wowe ntumuvuge biterwa nibyo uri bumuvugeho okay sibyo nk'urugero hari imituzi byo muri social media tujya tubibona nta muntu ushabaga ne ku playinga showbiz hari umuntu arusha n'abatanzania hari gurabona basona ubwambere bwabo baratukane kuko bagashyana hejuru kuko ni ibintu bazi byo barimo gukina bazi game barimo gukina nibyo bya bindi bya Bruce Melody na The Ben bira bya show business nuko nabonye hari abandi bagiye babikomeza so rero hari gusubizanya kw'abantu bidafite byangiza ariko no gusubizanya n'umuntu hari byinshi biri bwangize icyambere uta legacy yawe gusuzanya n'umuntu nta kibazo ariko urebe ko bitari bitari legacy yawe icyo kintu cyambere tugomba kwitaho biterwa n'uwo ugiye gusubiza biterwa n'uwo ugiye gusubiza n'ibyo kukubwi n'ibyo ugiye kumusubizaho icyambere ugiye gusubiza n'ibyo ugiye kumusubiza arakonta nawe ese ko ngiye gusubiza niyo mpamvu nirwa nsubiza twamayibobo uducecuru twicara ku ba YouTube twayo bafunguriwe n'abagabo kubera yuko bavuga jihad nkajya kubasubiza uturara twose twamvuga sinzongera kujya ntusubiza nyine biraterwa n'ugiye gusubiza sibyo n'icyo ugiye gusubiza simply mujya mubona hari abantu batajya basubiza nyarwanda ari mu Rwanda ngo ubwenge burarambuye ngiye sinzi ko ari umuntu nshobora guhereza ntago sindisanga muri uwo mwambaro nakuvuga iby'imihanda nanjye zamuvuga iby'imihanda ibyo nashaka gusobanura biraterwa n'icyo umusubiza navuga ati jihad uri indaya buri rusha kumubwira ati ariko nawe twaje tujya duhahurira ariko njyewe ndanabyemera kubera yuko rwose ntaribi ariko nanjye ariko nkajya gushakisha amakuru ye ugenda ushakisha amakuru rero turaje tujye tubigendanamo neza bega utekereze ese ikintu giye kumusubiza njye kirangiza kwiki ese ndaciririka ese biranzamura ese umuntu giye kusubiza biramfashije hari umuntu usubiza bikagucirikisha cyane hariho umuntu mperuka gusubiza mu minsi ishize n'ubu ndarogereta kuko none se imisubirize mbabarira bigenwa n'ibyiciro hari dufite icyiciro kiri classe n'icyiciro kiri chip n'utundi twiciro twatundi two muri Chechenia hasi donc umuntu ashobora gusubiza bari mu cyiciro kimwe nawe cyangwa se hari gusubiza no gucecekesha utu two muri Chechenia rero ni two gucecekesha nyine utu dukecuru twose mbona ushora uramubwira uti se ubu nkawe uramvuga ufite iki bite byawe kitubwiye ati nta mwanya ngufitiye cyo ubusubije neza ariko none stire umusubije hasi nyine ejo zagaruka yongera yisaze hari umuntu herutse gusubiza ubonye ukuntu nsajya mpakira hari umuntu herutse gusubiza harya kagashuti kawe ko mu rugo kitwa gute kajuju ariko umuntu herutse gusubiza juju yaragarutse rongera asakuza bigeze bongera kumusubiza no byarangiye nibyo ashaka kujya mu nkwereke biri umuntu umusubije mu buryo bwa kijuju gusa akongera kugizamuka ukongera kumusubiza ntabwo bishobora ariko wa wundi uri hejuru mugenda nayo mugira nayo ariko umekinge sho umusubize mu buryo bitarimo icyaha bitarimo icyaha ikosa warikora kwemera gukora amakosa yego turabyemera kuko hakosa wakoze ariko umunyacyaha ukora icyaha ari umunyacyaha sinzi mba kuvuga ibintu biratandukanye ngo twemerewe gukora amakosa kuko turakoranye amakosa uwakoze arakosa yego ariko uwakoze icyaha yitwa iki umunyabyaha uwakoze arakosa uwakoze ibyaha yitwa umunyabyaha ni nayo mpamvu ngende bireba hano mu gisate cy'itangazamakuru kuko nicyo mbamo yego hari icyo bita amakosa y'umwuga yego nk'urugero ukikanga watutse umuntu utarubigambiriye yes sibyo cyangwa se uka okay hari nk'utuntu tugenda tugucika muri gusobwa cyangwa se nkabandi mo gusoma amakuru nkayasoma nayo nk'ijambo nk'ahantu hari kuvuga a nkavuga e nkarisoma nayo nkasobwa ibyo ni ikosa kuko ntasomye neza
sibyo ariko hari nk'ibyaha nashobora gukora gufata video y'umwana uri munsi y'imyaka 18 n'amukoresha ikiganiro nk'umubaza ibintu by'abantu bakuru icyaha ntanga ari ikosa none se umukore ni icyaha yee kuko uwakoresheje umwana utujuje imyaka wamubajije ibintu bitari ku myaka yiwe none se gutumira umwana ikibi kibazo cyangwa ikibazo kiba ku myaka kiba ku myaka ibyo wamubajije nibyo bihwanye n'imyaka uru rugero rushobora gutumira kana gatoya none se ko tuzi ama televiziyo n'amaradio acaho ibiganiro byaba noneho ngiye kugusubiza yego nk'ubu ngo ushobora gusubiza guhamaga umwana w'imyaka 12 yego sibyo nkamubazaga amakuru yo ku ishuri imeze gute rimwe guteranya rimwe ni kangahe ibintu bigendanye n'abana yego aho namu nta cyakiri munani kosa ririmo sibyo ariko umwana uramwicaje hariya utangiye kumubaza ibyo abakundana ese ubona koko bari abantu bakundana ese ubize gute wabigwiwe n'iki ese uzukuntu bambara kondomu none siyo bari kumwe kansubiza kandi ndasandangize ese uzukuntu wambara prudence ibyo bintu umwana w'imyaka 12 ntanga iyo level biriho icyo ni icyaha kuri umwana urimo kumukoresha ibidahuwe n'imyaka yiwe sibyo umwana uramwicaje aho nigeze kubona muri YouTube yamufasha mubaze bya politique amubwira ngo sesengura politique umwana w'imyaka 12 ambo eh hari ibibazo ngemba nibaza none se ntabwo umuntu yemereye gutumira umwana mutumire ariko umubaze ibigendanye n'ibyubwe ni na age yiwe izo ni deals zitanga kuko ngewe kuko muri score unazi yuko nta n'umuntu yemeye gufotora ifoto y'umwana akayisakaza atabizi umwana umubebe uruhinja bino byambona ababyeyi bafotora bagashyira it's prohibited mu itangazamakuru ntabwo twemeye kurikoresha ukuri umu ariko di kupostinga ka bebe kawe se ni ikibazo uya kwitangazamakuru none se muri social media ushobora kubona nko kuvuga ati ndashimana ko nabonye umwana ariko buriya ntabwo ari byiza kubishyira kuri public kuko uwo mwana ashobora kuzagira ikibazo kubitewe niyo foto washyizeho niyo mpamvu ari byiza ko tubanza tukamakinga show y'amafoto dusohora twebwe cyane cyane mwebwe cyane cyane b'abastar none se ari foto y'umwana wa Norris ujye ubona hanze nakreme wow uzima mvuye abye se nawe ya nukugira ngo ejo atazagira umuntu ikoresha mu nyungu ze izo ni rights za reka twe kubyinjiramo cyane hari amakosa itangazamakuru dukora ashobora gukosorwa umuntu akaba yakwicaza akaguhana bikarangira ariko ari nk'ibyaha dukora atari ikosa nka bino turimo kubona bya video ya legend icyani cya so rero umunyacyaha yitwa umunyacyaha ariko uwakoze wese agakosa bamwita umunyamakosa n'akantu to tumuntu ashobora gukosora bikarangira ariko icyaha ntabwo bagikosora baragihanira tugana ku musozo tugana ku musozo duhe ishusho nyamukuru by'umwihariko abantu bakoresha abantu dukoresha social medias zigiye zitandukanye noneho ndetse n'ubuyobozi kuko nimba narasomye neza itangazamakuru riri mu buyobozi bwa kane muri rubanda bwa kane noneho abakora ibiganiro bunganira abaturage iyo hari amakosa cyangwa ibyaha byabaye cyangwa byagaragaye byitabwaho gute mu itangazamakuru hari ikintu cyitwa citizen journalism Citizen journalism bivuze itangazamakuru ry'abaturage. Nibyo ngiye nkora. Eh, bishatse kuvuga iki? Ntabwo uri umunyamakuru, uri umuturage. Ariko urafasha itangazamakuru mu gutanga amakuru y'ikintu kitagenda neza. Yego. Sibyo? Amakuru utanze ntabwo amakuru yagaragaye. Already narwo yatuhita amakuru. Wiga urimo kuvuga ibintu ubona hanze. Inkuru. Urugero. Nk'umuntu wavuze kuri okay nk'urugero. Ngezara ku muhanda mbona umupolisi ubwiye nabi umuturage usanzwe witambukiraho uraje avuze ati nyamara polisi mwitonde hari bimeze gucya na gucya bitagenda neza ibyo byita citizen journalism ukuvuga ngo nicyagihe umuturage wese aho niho ndi iyo niyo ajuri nicyagihe umuturage agira uruhare
sibyo mu gutangaza ibitagenda neza hagamijwe yuko leta cyangwa se abishinzwe bagira icyo babikora babikemura none icyo gihe itangazamakuru abakuru umugabo w'itangazamakuru icyo bakora noneho ari wongeye kwitandukanya a journalist and a citizen journalist noneho citizen nsubiriramo karanso citizen journalism citizen journalism ni igihe umuturage akorana n'itangazamakuru cyangwa se afasha itangazamakuru mu kugaragaza ibibazo ahanga ni social media no social media iri involved Instagram kwa kunjya tuba tukabona nka video nk'umuntu ahise afata video agaragaza umupolisi ufasha umwana ashimira cyo bita abagaragaje yuko polisi iri gukora neza yego cyangwa se uwakoze nabi safari nyubahora yibuka yego hari ikintu byagaragaje ni umuturage wayifasha ntabwo ari umunyamakuru ni umuturage wagaragaje ikintu cyagenze none umunyamakuru cyakora ngiki umunyamakuru afata yamo ashobora kwifashisha ya nkuru ya wa muturage wa postinze kuri social media yego njye nk'umunyamakuru nzaza nkusange nkubaze byagenze gute ume interview yawe ariko si hari n'umuntu wigeze kutubaza ku nkuru twigeze gusohora okay ku nkuru twigeze gusohora umuntu akatubaza ati mwayivuze ku munota wa kangahe so uno umunyamakuru niko kazi ke afite kuza kwegera Jihad akavuga ati ese ko wavuze ibi nibi ibimenyetso biri he ukabimuha nawe akajya kuri tele akareba akabimenya ibyari bya akaganiriza n'abaturage muri rusange wowe wabaye sosi y'inkuru ariko umutoje nawe agiye nako wa munyamakuru agiye hasi arazamutse akahita agira no ku buyobozi akumva icyo abayobozi babivugaho nta munyamakuru wemeza inkuru yego nta munyamakuru wemeza inkuru atangaza amakuru akuye ku basosi b'inkuru ziwe ntago ngiye nshobora kuza ngo uvuge ngo sorry ndagira ngo mbisobanure ne nta munyamakuru ngiye nkanje ntago nabona ngo ntago nakwifata ngo mvuge ngo hari inkuru ijo yaciye ko igisenyi bivuga yuko hari bisaso byahagiye nje ntango mpari wo kubyemeza nshobora kuhaba nk'umutanga buhamya ariko kugira ngo mbigeze ku bankurikira RDF ndayegera n'abandi babishinzwe numva icyo babivugaho official release yabo niba bayitanze nyigarukeho hanyuma negeye na ba bantu bahuye na bya bibazo nzane inkuru iri balanced ku buryo wa muntu unkurikiye akuramo ibyo ashaka bimufitiye inyungu uko umunyamakuru wese akura inkuru kugira ngo igire akamaro rubanda nanga ikora kugira ngo atwike bya nema mvuga ngo ibi bintu akenshi bibayago n'abandi bose ntavuze bakora ntabwo ari ibiga ntabwo ari amakuru ni ibiganiro bigamije ikintu runaka TV shows wari ugiye kumbaza kuri citizen yes nabisubije naho citizen journalism ni bano bantu tubona oya nange kukubaza kuvuze ko baratangaza aba ba citizen nibo bavuga ibyo babona kuko gutangaza no kuvuga biratandukanye uko tangaza icyo Jihad yavuze icyo Kim yavuze none wandi nkuri cyakikurira mukuri hanyuma umu citizen aravuga we aravuga ibyo yabonye bitabuje ko n'umunyamakuru ashobora kuba umu citizen yego ashobora kuba umu witness okay twabita nk'aba witness abatanga buhamya yego sibyo ariko umutangaza ajye wamugani we ikintu avuga makuru uko inkuru igomba kuba iri balanced nanga umunyamakuru ariho kugira ngo yemeze umuturage oya ahubwo bari mu nkuru ye ibiri mu nkuru biremeza umuturage ni kwitangaza makuru riko wow gusa ashobora gukurubaho ubusesengu ariko ikindi bitanga ubusesenguzi bw'amakuru yego basesengura amakuru yasohotse yego yandi umunyamakuru yakoze agashyira hanze cyangwa inkuru iri hanze cyangwa se inkuru already hanze ariko ya nkuru iri hanze umunyamakuru ntabwo yemerewe kuyisesengura uko ashatse kose na ya nkuru y'abanyamakuru bakoze zino zasohotse ku gihe zasohotse hari nimba ari kuri politiki ntabwo njyewe mfite uburenganzira bwo kuza ngo nsesengure icya mbere sinabyigiye yego sibyo tujye muri siporo nonjye nkunda kubona n'ibibazo sinzi siporo sinzi n'ukuntu afata usesenguye umukinnyi uramwandagaje nta nubwo uzi no gutera amanota nta nubwo uzi n'ukuntu umutoza nta nubwo uzi n'icyo ukuntu batoze kuntu abigenza
icyo gihe ubyishije iyo ntanga bari itangaza makuru ukiba cyabaye ikindi kintu nk'ubu ngubu niba hari ikintu ushaka gusesengura sibyo wowe urabyemerewe we citizen journalism ukavuga ati njyewe hari abantu bambwiye ibi n'ibi n'ibi uwo ni njye I'm a citizen you are citizen eh bigenda gutya na gutya na gutya kandi nange mbona bigomba kugenda gutya niba gutenga ibitekerezo byawe nkatanga ibitekerezo byanjye hanyuma iyo umuntu w'umu citizen nkanjye aje kwataka bya bitekerezo navuze n'isuma muri bamwe gute se kandi aje kunyataka plito nyinde muri ataka ibitekerezo cyo giye yakwatatsa kwandagaza uramurega kuko ni cyaha okay sibyo yakwatatsa kwandagaza nibe nawoze mbira akwatatsa te je ntuye doma sa yatatsa umuryango wawe ese yatatse agutuka agusebya akwita bya bizina nawoze mvuga cyo giye abari icyaha cyo kureka ariko yatatsa ibitekerezo byawe akavuga ati uya rwose nako tujuva nani umuntu ukuye kwatatsa ibitekerezo byundi uravuga uti gisi komjumva nago nemeranya nawe kandi ibijihad yavuze uko yabivuze nuko ariko jewe ndabyumva muri ubu buryo nago akabivugamo gutyo ntamere nk'umuntu uje kumera nk'uje guriya ngo ni igicucu nago yari byo bareka hari abantu nziregera hano muri iyi mihanda hari je nivumburira inkuru nazizana kuko babaraho ngaho bakiryamye bagitumurimo gi nazivuga bakaza bakavuga ngwe inkuru zanje ngo ndirahubuka mwagiye mukorizanye impamvu bavuga ngo barahubuka nangara kubye ko atari abanyamakuru umunyamakuru wike nakora araza kumva ibyo bavuze akegerana nyiri ubwite sibyo nkubwo mfite ubure kanze ngo kugira punditi ribuka ka kantu yigeze kwandikira ya gongo wese koko cyano yawe yafunzwe wayihishe cyangwa yavuyeho niko itangaza ku munyamakuru agomba kumenya ukuvuga kugira ngo najya kundi piwe n'umuhanga ari mu bahanga b'abanyamakuru dufite hano mu Rwanda social biz ajyagize kubara kuburyo najya kuvuga araza kuvuga ibintu yahagaze afite n'ibimenyetso ariko ibi byanyu urabyemerewe cyane cyane ko nawe ufite ibizi ibiti byawe ariko umunyamakuru w'ikintu agomba guhagarara hagati ya kumubare nongeye bagarukeho dabiju siko bimeze gutya bimeze gutya byombi hanyuma nawe mudukurikiye mwihitire mukuri kwanyu uwo ni umunyamakuru ariko uwo nimba urabyiboneye urabuze ubati njye narabiboneye gutya muri ya dynamic tv show yego uramenye n'abahanga mwayise dynamic tv show ntabwo ari dynamic tv cyane tv show ni tv show kabisa hanyuma tugira kugira ngo nkurekure harakurikiraho iki nyuma y'ubuvugizi bwakozwe ari nabyo akesho usanga abantu bari kuzira kubera ko bavuze kuri dabiju wagombaga kubona ubutabera bitewe n'ibyari biri kumubaho ahubwo abantu babivuga bakatakwa bakagaragara nkaho babaye abanyabyaha cyangwa abanzi noneho ugasanga umuntu mwari inshuti wavuga ikibazo gishobora gushyira umuntu mu kaga yanabivuze bikumvikana no kugira ngo ugire akaba yumva yuko wajya kuri side bashwanye na yago nka godfather bari abantu baganira ariko ubu yabaye umwanzi ku buryo anazanamo ibintu by'amacakubiri uri kumva byo bijyanye n'ivangura ry'akarere amoko n'ibiki byose kubera ko bari inshuti kuko yavuze ati no ibi birakabije gufata amavideo umwana w'umukobwa atabizi ugasettinga telefone cyangwa cameras warangiza ukarekura video ukazishyira hanze ni ikibazo gikomeye usanga ahise amugira umwanzi kubera yuko atagiye kuri koteyi biriya byubibona gute igikurikiraho ngiki rero dukeneye okay ngiye bintu ngiye kuvuga ngiye kwivuga nkanjye ntabwo ngiye kwivuga nk'umunyamakuru ngiye kwivuga nkanjye citizen journalist uko ibigiye kugenda ubu ngubu cyambere tugiye kumenya ese ikirego cyatanzwe kirakurikiranwa gite sibyo tugiye gukurikizaho kureba niba cyarakiriwe koko tugiye kubona ababurana sibyo ababurana iyo badahari bigenda gute abanyamategeko se ntibahari akenshi ni abanyamategeko babiburana nizere ko yagamufite niba atazanaburana uko yahunze already yatsinzwe kuri twe turabibona nk'umuntu watsinzwe uko afite ikintu yahunze sibyo rero icyagombye gukurikiraho ubu ngubu ni ukugira ngo tubone ikibazo cya dabije kijya mu butabera
tukamenya ese byagenze gutse umuntu agahabwa ubutabera dabije agatsindwa cyangwa yagatsinda sibyo nge n'ikintu nakwifuje nuko ubuvugizi bwakomeza sibyo ariko budafite aho bushingiye n'amatiku yaramaze iminsi ahari sibyo amatiku none se nkatwe iyo tuvuga ko akeshi tubivanga muvivange ku giti cyanyu ariko si nge iko nifuza okay nge ni ku giti cyanyu muvivange ku giti cyanyu ariko nge icyo nifuza nuko ubu butabera buboneke ubuvugizi buboneke nuriye wabyaye nawe aze ayifatanye na Dabiju n'abandi bose abantu bafitanye ibibazo na yago ibyaha yakoze byose kuko nijyaye bibijya mu itangazamakuru twabonye abantu benshi ibibazo byagiye bitangazamakuru bakabona ubutabera bamwe gafungwa n'uyu munsi arabagifunze n'uyu munsi rero dukeneye kubona biriya bibazo twumvishe bijya mu butabera urubanza rugacibwa bikarangira bifuzawe na yago zikomeze muterane imijugujugu cha ego izizo ntiziza ego ngwiki gusa mwirinde ibyaha ntabwo zizahagarara mwirinde ibyaha turabyirinda mwirinde ndibubyirinde ariko gukomana oyanini that is tushabifata nka show bizi ntari bukora ni ugushira ama video ye yashyize hanze abana babakobwa sinabikora ariko asundi hari nayo ufite ndamukoma narayabo so rero nayabonye ahantu tudusoza muri makeya nyuma y'ibi nanubwo nginzi niba yanagiye koko biramureba ariko aba bantu yahemukiye byagiye hanze bareze bahabwa ubutabera ese ubundi ko iki kibazo kimaze igihe kinini kuki bigezeho niba koko yahunga kuki bigeze aho ahunga kandi hari abantu bashinze ibyo butabera kuki bamuretse akarinda n'ahunga jarimo nibintu ntemo kugenda numva neza enewe tubyiwe rwera n'amahirwe yiyo katubyeta amahirwe yiwe ariko ubutabera buboneke ni nabwo tuzabona yuko ibyo naramuka abonye habaye ubutabera ngo tuzabona yuko ntabyitso byabyitso bavuga ko afite muri rwa rwego ntabihari ntabwo tuzongera guhereza ubu abantu tutangiye gutereza icyizere gutakaza icyizere rwa rwego kandi ikindi abanyarwanda bagomba kumva ntabwo guhana ari ugufungwa yego sinzi iki kintu abantu ibintu bishyize cyane rwose guhanwa ntabwo ari ugufungwa buriya na RIB ifite uburyo bwiza iyo mufitanye ikibazo n'abantu hari ikitwa mediation hari ikintu cyitwa mediation yes irabaganiriza cyangwa nayo ikareba ikabona ibyo wakoze barashobora kuganiriza that's it hari wenda nsoza rya kandi kanoni yibutse hari abantu bashobora kuvuga bati ese iyi video ko yasohotse bitwaye iki ko nayo ngo ajye asohora izindi izasohotse ntabwo ari iz'ubwambure reka mbibutse bano bantu umuntu witwa R. Kelly yazize iki gushyira hanze amavideo yazize yuko yafataga abana ku ngufu sibyo amavideo arasohoka situzi neza niba ari we wayasohoye rero nk'uko niba ibi byaha ni mpuzamahanga ahantu hose wasohoye amafoto y'urukozasoni n'ubu wambuye ubusa gutya waba ukoze icyaha cyo kwambara ubusa mu ruhame so rero njyewe nanakwifuje yuko n'iki kirego cyawe wakijyana ariko biraterwa nawe n'ubishaka njyewe keretse mbanje kumenya naregane oya ta ariko narebe uriya mukiriya impamvu y'ibi ni ukugira ngo abantu babonera w'isomo ko bidakwiriye kugira buriya yagafite ibintu byinshi yakagombye kuba aregwa n'uko yagiye agira amahirwe abantu ntibabyiteho harimo amagambo yagiye akoresha yo gusebya abantu kubita ubyana kuba kumenesa umuntu ngo ni ikimuga nta kimuga kibaho habaho umuntu ubana n'ubumuga nabyo tunabisobanure neza ubana n'ubumuga ubana ushobora kuba wita ufite ubumuga ariko ntuvuze ko abana nabwo kuko ubwo bumuga abazabana nabwo iteka ryose paka pfuwe so hari ibintu byinshi byagiye cyangwa se niyo bitashyirwa mu rukiko dukeneye declaration icya mbere yo mu nteko y'ururimi n'umuco kuko hari amagambo muri ino saga
ujya bo mu nteko y'ururimi n'umuco baba bari mu biro ntibamenye icyo mu mihanda ngenda ndabasabye muri no saga hari amagambo yagiye akoreshwa nyandagazi duceneye recap kutwibutsa ko aya magambo niba vuga bavuga yego sibyo duceneye n'abandi bose babishinzwe bicare bajye kuri Twitter bareba aya magambo yagiye n'ubwo ni kuri yago gusa n'aba Godfather bavuge bati bakore statement yamagana imvugo nk'izi ngizi yamagana namwe bicare bareba amagambo kuko nkuru uyu munsi birababaje nibyo perezida sinzi impamvu ibintu perezida avuga abantu badakunda kubibona yeah. birababaje kumva umwana avuga ngo ntatariye ntatagize gute ejo undi mwana ajya kuvuga ati ngo wakimugawe kuko nibyo yabonye kuri social media uyu munsi social media irebwe n'abantu bose yego yeah. so rero mu rwego rwo kugira ngo tutajya kure y'umurongo abayobozi bishinzwe baze batwicaze si ngombwa bakure press conference cyangwa abari abantu cyangwa se bakure press release cyangwa se bakure ibiga ese ubundi bwo badakora ama space asobanura ibi ni ibi ni so habemo okay ubona ari bande bakora ama space hari urwego rw'ubugenza cyaha RIB hakaza inteko y'urimo n'umuco RIB ya urwego inteko y'urimo n'umuco bakora nkazi coalition bagakora nk'iyo cyane rwose akora space RIB bareke gukomeza gutanga icyuho cy'abantu bakora amakosa bisa nkaho bisa nkaho navuze ko babyenganyije bisa nkaho basa nkaho ntacyo nyine iyo bata reply inze bisa nkaho nyine nta nego kwishira ijambo rindi ako byoroshye nyine ntacyo bivuze babyoroheje nyine mu bikaze tubone yuko ibintu byakozwe ari amakosa bitari ibyo turakomeza tuyakore rero ari RIB ari ministeri y'urubyiruko ministeri y'umuryango baze bagire bakuru ubukangurambaga kuri izi social media n'ubu wicaye kuri dynamic uri umuyobozi bakakoresha ikiganiro nk'icyo ngicyo byaba ari byiza cyangwa se ukajya kuri RBA ntabwo bihagije gusa RBA ntabwo ari cyo gitangazamakuru cyonyine gihari YouTube nayo ubwayo ni igitangazamakuru kubera yuko uzareba abantu bazi ibintu bya YouTube hari ahantu hitwa ngo YouTube studio mvuze ngo iriya ni studio nyine kuko televiziyo igirwa na kamera ikagirwa na mikorofone ikagira na channel ikagirwa na studio ikagirwa na computer ibyo YouTube byose arabyujuje niyo mpamvu tuyita ko ari televiziyo urumva aha utwo ni udushene ubundi YouTube yanyegeranya DSTV nyegeranya na Canal Plus kuko nizo zigira amashene menshi so rero n'abantu baze bakuru murangira tsiriri impamvu tukunda kumugaruka kuko niwe muvugizi aze yicare nko ku isimbi asobanure yesu kuza avuga iby'ubuzima bwiwe aza avuga ibi n'ibi bimaze iminsi bikorwa gutya na gutya na gutya ajya ahanana cyangwa se akore press conference abanyamakuru bamubaze asubize mu rwego kugira ngo dufashe sosiyete akenshi usanga bitabaye ibyo sosiyete yacu irapfa twitaye cyane ku bajura kuko abajura ntabwo bazashira usanga iyo abajura bibye telefone mu gasarenda cyangwa hehe ari byo bintu bihabwa imbaraga kandi ugasanga hari ibindi bibazo bihari byo ntibyitabwaho yego abayobozi bacu baba babibonye ariko wenda bazabihe banakora neza turabashimiye ariko ni igitekerezo nk'umunyarwanda nsabye ibi bintu kuri social media reka kongize ukuri gihe ibi bibazo bya social media ntanga rimwe bwe muzabikemura namwe muzagira uruhare ariko ni babahamagaza hakabaho connection niba perezida ashobora kwicaza abana bose bo muri social media aba social media influencers anembisa abana mu mbabare ariko nyine aba social media influencers akabicaza akabumva bakaganira why not you kuki wowe minister cyangwa se abashinzwe public relations aba PRs noye baba bari mu biro nibezi bazashyushye kuki aba PRs batashaka gutegura ikiganiro cyangwa se bagategura ama publicity social media bakazishya kuri social media amagambo nyandagazi bakagaza gukora ama video ama short videos abuze ibi n'ibi n'ibi akagaza amategeko abihana n'ibi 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 so bihinduke rwose amugani wa urakoze cyane Joshua reka tugushimire namwe tubashimire twabanye
tugiranye ikiganiro cyiza wakoze cyane twizere ko n'ubutaha ne twifuza ibitekerezo byawe tuzakubona cyane muzambona hanyuma byawe twabimenye iyo ya isanje ziraza iyi kuko hasebo waserutse eh wakoze cyane wakoze cyane